ndashaba ubuvugizi kuko sirimwe ameneye ibiryo sikabiri sigatatu inshuro ni ya kane noneho umugore n'umucamanza ubwo utwara mureze bwa kabiri ko kuri konfakasiyo ya kabiri nibwo yavuze ngundi se ngo aricyo nari nakora ngo icyo nshigaje ni ukubaca amaguru n'icyo niko yavuze amaze kwinjiramo aha namaze kumena ibindi bishyimbo uwingabire Ejeni ni umugore ukora ubucuruzi buciriritse akorera mu mudugudu wa Kabeza mu murenge wa Jabano mu kagari ka Kabuye iyi nzu acururizamo ni nayo atuyemo avuga ko kuri ubu ahangayikishijwe n'umukire w'umuturanyi we witwa Ingabire Augustin udahwema gusohora imodoka ye ngo akagonga ibyo atetse kuri ubu akaba amaze kubikora inshuro zigera muri enye aho bwa mbere yagonze imbabura yari iteretse isafuriya y'ibishyimbo yaratetse ibiro bigera muri bitandatu akabibaraza mu muhanda ibya kure kure kuri ubu akaba yamennye isafuriya yuzuye umuceri yaragiye kugaburira abana bari bavuye ku ishuri bakabwirirwa ubwo ngo ikimushengura umutima ngo ni nuko yarengejeho amagambo avuga ko igisiga yari uko agomba kumuca amaguru aricyo ahera hatabaza bwa mbere yarabimennye amaje kubimena nta muyobozi n'umwe wahageze buretse ushinzwe amakuru mu mudugudu niwe wahageze n'abashinzwe umutekano ahagarara aha ngaha n'ubu rekodi zirahari yaravuze ngo ngewe nguce nakwica hano icyo ari cyo cyose ngo ntakishyura ngo mfite asiranse baramubwira ati ibyo wabikoze ubishaka nta nubwo wabikoze ubishaka nta nubwo ari impanuka ngo si impanuka gucyo nakwica hano ngewe nakishyura ngo ibindi n'umwanda ahita afata isafuriya yari yubitse hano yapindagaje ayikubita umushoti hano hari hahagaze ushinzwe umutekano muri bariya bakora irondo umwuga w'irondo n'injoro abimukubita mu maso ndasaba ubuvugizi kuko sirimwe ameneye ibiryo sikabiri sigatatu iyo nshuro ni ya kane noneho hari iyo uriya muntu wari uri kumfurira yari ahunamye azi yuko ari njye wagiye kumugonga ahita asimbuka ajya muri kiriya gipangu hano hari hari abantu bari bari guhaha ngaha bariya nabo barahari ngo yaje kubwirwa amagambo ya Kaminura Muhini n'umukuru w'uyu mudugudu wa Kabeza ngo aho yamugiriye inama ko agomba kubiceceka ntabitangemo ikirego ngo kuko ntawuburana n'umunyamafaranga twaramuhamagaye mudugudu bamwita Gerard twaramuhamagaye aratubwira ngo rega rero ngo mu gitondo tugiye gusinyisha umutekano atwandikiye raporo aragenda aratubwira aramubwira ati se waje ukansinyira atarabyuka yatwandikiye kuri telefone ngo nitugende twiyunge kuri uyu mugabo ngo kuko ngo ntago tuzaburana nawe afite amafaranga ntago twahangana n'umukire ngo ntago twaburana n'umukire ngo ibi byose abikora yitwaje ko ngo umugore wari umucamanza ngo kuko nawe abishongoraho ababwira ko ntaho bamurega umugore n'umucamanza ubwo utwara mureze bwa kabiri ko kuri konfakasiyo ya kabiri nibwo yavuze ngundi se ngo aricyo nari nakora ngo icyo nshigaje ni ukubaca amaguru n'icyo niko yavuze amaze kwinjiramo aha namaze kumena ibindi bishyimbo ni ibikorwa uyu Ingabire Augustin akora bishengura umutima w'abaturiye uw'imbabazi Ejeni aho bavuga ko ubuyobozi bwakagombye gutabara bwangu ngo kuko bitabaye ibyo bazaza kuhakura umurambo ushize yaraje ashota ibishyimbo tugira ngo abayobozi baraza babikemure abari bahari n'abanyerondo baravuga bati ibi bintu ni amahano ariko bose bagenda ntacyo bakemuye ubwo rero twibaza ubuyobozi ikintu butumariye nk'abaturage tukabona nta kintu bubikozeho kandi haramutse ari umuntu wahaguye ari nk'intumbi y'umuntu ihari yenda yagonze nk'umwana cyangwa n'abahahahira ubuyobozi bwaza bwihuta gukemura ikibazo ari uko habonetse umurambo abaturage bose bahano barabizi barayibona ntawe utabizi kandi utabibona ariko hari umuntu w'umucamanza agiye n'ihohoterwa kandi ishingiye kandi uwo kumubona kuri afite ingingo imurengera byaratuyobeye ubwa mbere yamumeneye ibishyimbo ubu n'ubu ngubu aje kumbwira ati ndo ntawe ngwino urebe ibyo ankoreye mpageze none aho ngaho arabitweretse none aho nkuye mu rugo none aho ariko iby'ibishyimbo nabyo yaraduhamagaye dusanganiga yabitembagaje hariya turasaba ko mwamurenganura none se ubu ngubu ibintu amukorera ni ibintu by'i Rwanda umuntu ufite inda yo kurya buri gihe agahora amumenera ibiryo aba yabihashyitse byibura abihashye byahehe kuri ngo yababitetse akaza akabimenera ubushake twifuje kumenya icyaba gitera Ingabire Augustin ikimutera ibi dukomanga ku rupangu rwe yirinda kudukingurira ahubwo akaturebera mu rupangu aduhemo Thank you.
Ibi nibyo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas atubwira ko arimo gusezeranya abageni ariko twizeza ko iki kibazo bagiye kugikurikirana ngo dore ko n'ubuyobozi bw'aka kagari ka Kabuye bwagerageje gutumiza Ingabire Auguste inshuro zigera murenye ngari kagasuzugura inzego z'ibanze bikanashimangirwa na raporo yakozwe n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu ngari kibi byose Ingabire Auguste akaba atabikozwe. Turacyagerageza kuvugana n'izindi nzego zitandukanye kugira ngo twumve icyo bagiye gukora kuri iki kibazo. Ubwo baragira icyo batangaza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chatak BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Ababoruzi b'inka bo mu karere ka Gicumbi baravuga ko mwaka ugiye gushira abagemuriye amata koperative yakusanya yitwa Iakib none ngo kugeza ubu bakaba barambuwe amafaranga yabo kuko bategereje kubishyurwa bagaheba. Amafaranga amaze umwaka urenga baratubwira ngo barayishyura ntibayaduhe, bakatubwira ngo barazana ntibayaduhe. Hari n'ubuhe bigeze badutumaho bagakora inama bakora amaliste badutuma ibipande twagemuriragaho baratubwira ngo amafaranga ngo bagiye kuyado. Ndumva baraduhaye n'amatariki zari 28 sinibuka neza ukwezi, turategereza amafaranga turayaheba. Yari irimo abayobozi b'akarere batubwira ko amafaranga bari buyaduhe, turategereza na bugingo n'uwo amafaranga ntayo twagemuriye rakibu. Ubwo ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri n'ukwa gatatu ayo mafaranga ntabwo twayahembwa. Nirakibu twahembwa, ibibazo byacu rero biracyari yo ngiye. Aba baturage baravuga ko batakwemye kwishyuza maze bakagenda bizezwa ko bagiye kwishyurwa ariko bagategereza bagaheba, aho basaba inzego z'ubuyobozi ko zabishyuriza. Akibo yaratunyaze nk'aborozi kugira ngo butuvuganire turebe ukuntu bazatubariza hariya amafaranga barebe uko bayaduha nk'aborozi rero natwo twatera. Batugize no mu nama ngo bagiye kuduheba bakora amalisiti ngo tuzayabona aya mafaranga yaheze. Numva mwatubariza mukatwishyuriza niba bishoboka, niba byarananiranye yenda mukanabigeza no kuri perezida akareba ukuntu adufasha kuko twarategereje twaraherewe. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Gicumbi Uwera Parfait mu magambo arambuye aragaruka ku miterere y'iki kibazo, anavuga ko nk'ubuyobozi barimo kukiganiraho kugira ngo barebere hamwe ko cyakemuka, dore ko ng'abayobozi ba koperative baregishije amafaranga y'aba baturage ubu bafunzwe barimo gukurikiranwa n'ubutabera. Ikibazo cy'imyenda y'abaturage ya Kibi fite aborozi batandukanye mu mirenge irenga 12 ni ikibazo mu by'ukuri kirakomeye kuko ni ikibazo kirimo abaturage benshi mu mirenge irenga 12 bakomeje kukibaza bafite imyenda y'amezi atatu. Twatangiye rero kubahuza n'ubundi mu biganiro bitandukanye, ariko aho byari bigeze twagize tuwa twakoze muri iyo mirenge itandukanye no ku masite bahuriraho bakusanya amata hamwe n'abacunda babatwaje amata, dusanga dukwiriye kunoza urutonde rw'iyo myenda kuko nayo yari irimo amakosa, kuko usanga abacunda rimwe na rimwe yari yanditseho amata yose, umuturage akaba azi ko Iakib muri mu mwenda ariko Iakib yazishyura ikishyura umucunda, wa muturage akagaruka akavuga ati Iakib ntiyanyishyuye. So twinjiye rero mu gikorwa cyo gukosora ayo makosa yose dufatanyije nabo, hanyuma imyenda irenga 1,685,000 ijyanwa mu Nyange kugira ngo barebe ko bazabafasha kwishyura, ariko kubafasha kwishyura nta kundi ntabwo ari impano, ni umwenda kuko bagomba kwishyura ariko na Iakib ikabaha amata. Ikibazo rero cyabayeho nuko ababajyana amata cyangwa bajyana abakusanya amata bayajyana kuri Iakib kuri MCC zabo bose bataye icyizere batangira gushaka ahandi bajyana amata. Iakib igwa muri icyo gihombo cyo kubura n'amata yo guha Inyange, hanyuma icyizere cy'Inyange nacyo kiratakara kuko kuguriza umuntu amafaranga ngo yishyure umwenda warangiza ukabura n'amata yagufasha nawe kwivana muri cya kibazo cy'umwenda bari barafashe muri banki, basanze nabo byazababera ikibazo. Badusabye ko dukorana na Iakib ikazenguruka kuri ya masite yose bahurizaho aborozi n'abacunda bazana amata ku makusanyirizo kugira ngo badusinyire icyo twakwita commitment ko bagiye guha amata Iakib.
umuntu agasinya kantite runaka azajya azana kuri koperative kugira ngo n'icyo kizere kigaruke hanyuma zo commitment arizo baheraho uruganda Inyange rusubiremo amasezerano ruzakorana na Yakibi yo kwishyura iyo myenda mu gihe cy'imyaka runaka kugira ngo nabo bagire icyo kizere cy'uko bazagaruza amafaranga bazaba barabagurisha n'iyo process rero ubu tugezeho abacunda n'aborozi batangiye gusinya commitment kugira ngo icyo kibazo cy'icyizere cyatakaye kibashe kugaruka. Ababoruzi b'inka bambuwe amafaranga y'umukamo bagiye muri koperative yitwa Iyakibu nabo mu mirenge inyuranye y'aka karere ka Gicumbi. Gusa ngo kuba hashize igihe kigera ku mwaka batarishyurwa amafaranga yabo ngo byakomye mu nkokora iterambere ryabo bituma benshi badohoka ku bijyanye n'ubworozi. Gaston Nirembere, BTN TV.